Amagorofa cyangwa se inyubako ndende mu mujyi wa Kigali zikomeje kugenda zizamurwa umusubizo ari nako zigenda zikorerwamo ibikorwa bitandukanye byiganjemo iby'ubucuruzi. Hari nka Mike, hari Shike, hari Tedemini nshyashya hafi ya nko kwanda magiye ndetse n'andi magorofa atandukanye mu mujyi wa Kigali. Nubwo ariko abacuruzi bakomeje akazi ko gucuruza ariko bakomeje kurira yo kwarika. Bavuga ko bafite agahinda ariko kandi ugasanga intandaro ni icyorezo cya COVID-19 gikomeje kubica bigacika. Iki cyorezo cyatumye amasaha 24 kuri 24 bakoraga adashoboka. Yemwe no kugira ngo bakore amasaha menshi bisanzuye ibi ntibigishoboka. Ni ingamba zigomba kubahirizwa ariko nanone nabo bagaragaza ikibazo gikomeye cyane cyane abacuruzi bakorera muri ano mayizu cyangwa se muri izi nyubako. Bavuga ko bitewe na gahunda yagoma mu rugo, amasaha agenda atandukanye y'akazi cyangwa se imikorere agenda ahindagurika bitewe n'uko icyorezo gihagaze biturutse ku ngamba ziba zafashwe n'inzego zitandukanye. Ibi bikomeje gutuma bahura n'igihombo gikabije, bamwe bakabura n'amafaranga bishyura amazu bakoreramo. Aha bamwe mu bo twaganiriye barabigarukaho muri ubu buryo. Nitwa Morgan Itegeka, mpagarariye ikigo cyitwa Morgan Technologies Limited. Kuri ubu ngubu ushobora no kuba ufite abakiriya ariko nta bintu, cyangwa se nanone n'ibintu bikabura ariko abakiriya ari benshi, bishatse kuvuga ko hari effect byagizeho ukurikije uko mbere byari bimeze. Mbere amafaranga nabwo yabonekeraga igihumva, uko ikintu kibonekeye igihe ni nako n'amafaranga abonekera igihe, abakiriya bakabonekera igihe. Nabyo by'ukuri nta cyahindutse, uko amazu tuyishyura twayishyuraga mbere niko bikimeze. Urumva nta nyoroshye irimo n'ubundi n'ibisanzwe nta cyahindutse. Mu by'ukuri PSF rero nayo icyo twayisaba yareba niba hari cyitwa ko ari inyoroshye, niko nabyita ko nabo ubwabo bazi ko byifashe bitewe n'abafatanyabikorwa bafite n'uburyo babitekerezaho. Niba ubwabo bareba niba hari icyo batugabanyirizaho cyangwa bakatworoherezaho, haba ku misoro, haba no kuri bino bijyanye no kuba ari n'ibi n'andi macharges n'ubundi atarigeze ahinduka, akabaho nko kutworohereza ku buryo buri muntu wese uko COVID yagiye imugiraho ingaruka abashe kwitwara neza muri bino bihe. Mbere ya COVID twarakoraga amasaha yose, tugataha hafi saa sita z'ijoro cyangwa saa tanu tukagera umuntu mbese agacuruza abantu intara zigenderana, ariko COVID aho yaziye yishe ibintu byinshi cyane. Nk'ubu ngubu urabizi hari intara zifunze, abantu ntibazaga i Kigali ngo bagure amatelefoni ni seta izo twakoreragamo. Urumva nimba utacuruje n'ubundi seta uba uzayishyura, mbese COVID yishe ibintu byinshi mu bijyanye n'ubucuruzi. PSF icyo nayisaba ni uko yagira kandi idohora ku bacuruzi, ku bantu bikorera. Muri make abantu bikorera twahuye n'igihombo gikomeye cyane, sinzi icyo yadufasha kugira dukure muri iki gihombo duhura nacyo mu bihe bya COVID. Hari n'aho bayongeje ubwe, hari nk'amaseta amwe bagiye bongeza, ibyo ntago babyeye babyitaho. Urumva nk'umuntu wari ufite inzu ye we ntago waza ubimubwira, ibyo ntago biba bimureba. Twe urihangana washaho ukajya no kuyaguza kugira wishyure iyo seta utava kuri aderesi, ariko igihombo ni cyose. Uretse ibibazo kandi bagenda bagaragaza by'uko barimo bagenda bahura n'igihombo, ngo bagenda bagirana ibiganiro na banyiramazu ntibabumve, bababwira ko ngo ikibazo gikomeye kuri bo. Kimwe mu by'ingenzi harimo ikijyanye no kuba bagombye kubasonera kugira ngo barebe uburyo bazajya bishyura buhoro buhoro, kuko nabo ngo baba batacuruje. Ibi ariko bavuga ko ngo bagombye kwifashwamo nanone na PSF, ni ukuvuga urugaga rw'abikorera mu Rwanda, ariko ngo nta kibamarira nta kibafasha, ubundi ba nyiramazu nabo bakabunamaho ngo bakabura icyo bakora. Byatumye tugerageza kuvugana n'urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF, maze tuvugana n'ushinzwe guhuza iki kigo n'izindi nzego, adusaba ko dukoresha ubutumwa bugufi bugaragaza ikibazo dufite, kugira ngo nawe ngo abwoherereze ushinzwe urugaga rw'abikorera mu mujyi wa Kigali, kuko ngo n'ubana n'aba bacuruzi kandi wagombye kubavugira umunsi ku munsi. Yaduhaye nimero ye, inshuro zose duhamagaye iyi nimero aduhaye ntiyayigeza twitaba. Twongeye kubaza uyo ku rugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF ku rwego rw'igihugu,
atubwira ko ashobora ubwongo kuba ngo ahuze cyangwa se ari mu nama, dore ko noneho yagezeho telefone ayishyiramo kode ku buryo tutashoboraga kongera kumubona. Gusa PSF igize ikivuga kuri aka karengane k'aba bacuruzi mu mujyi wa Kigali cyangwa se ibibazo bahura nabyo bakabura kivugira kandi ari bagombye kubibavugira, twabibagezeho mu makuru yacu ataha. Ku bibazo by'abacuruzi bavuga ko bakozwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19, ba nyiramazu bakaba batabareba n'irihumye ngo baborohereze cyangwa bagirane ibiganiro, PSF nayo ikicecekera na riserese nayo irusha amaboko BTN TV. Yakwigira umuntu w'umuyobozi akajya mu nzego zose muri serivisi zose akazigenda yigira umuyobozi, ni ukubera iki? Akabangamira abaturage bakagira naho barinda kurwana. Uwo nguwo we kucyate ataje kwerekanwa na meya cyangwa se na gitifu w'umurenge. Uyu kimwe na bagenzi be batuye mu kagari ka Nyakagezi mu murenge wa Gahara mu karere ka Kirehe baravuga ko babangamiwe n'umuntu witwa Nsabimana Viator, aho ngo yigize umuyobozi ku buryo ngo azakabazengereza kandi ngo nta wamutoye nta n'icyo ashinzwe. Hari umuntu wigize umuyobozi tukaba twarebe uburyo bamushyizeho. N'ejo bundi twagiye mu ntuzi hariya ruguru tujya kubaza ziti uyu muntu ni umuyobozi nyabaki, uwo bita Viator ni nawe ubangamiye none akagari k'intangaho, kandi ntabwo ari umuyobozi ntaki, twumva ngo ni umuyobozi gusa ntabwo tuzi uburyo yagiyeho. Araza akagenda agasanga abantu akabareguza akagira gute, noneho bavuga bati mutubwire umurimo akora bakabivuga uwo ariwo. N'ejo bundi byateye intambara, abayobozi barinda kuza abapolisi barwanye n'abaturage. Twebwe nk'abaturage pe ashobora kuza nka hano akaba yavuga tuyu dufite icyo dupfa akaba yamukwamo akamuhamagara nka polisi kaze kamujyana, tutazi uko umuntu agiye, si mudugudu si mutekano nta kintu tuzi ashinzwe. Yihaye ubuyobozi ku ngufu Viator uwo nguwo, ni ukuvuga ngo umudugudu wose yarawurembeje. Nanjye ubwanjye yatumye ncika ku irondo ku mpamvu nk'izo ngizo, yansanze ku irondo nka saa saba z'ijoro aza yambaye isengeri n'ingufuri mu ntoki, araza dutesha umutwe mureba yose, ubwo ngubwo dukurizamo gushwana ngiye mpita ndeka irondo mpita nitahira. Aba baturage bavuga ko ngo ubusanzwe umuyobozi atorwa cyangwa ngo hagire umuyobozi wundi ugera muri aka gace ngo amenyekanishwe n'ubuyobozi ahasanze, ari naho bahera basaba ubuyobozi bw'akarere kubasobanurira inshingano z'uyu Viator. Yakwigira umuntu w'umuyobozi akajya mu nzego zose muri serivisi zose akazigenda yigira umuyobozi, ni ukubera iki? Akabangamira abaturage bakagira naho barinda kurwana. Uwo nguwo we kucyate ataje kwerekanwa na meya cyangwa se na gitifu w'umurenge. Mwebwe twumva niba nta buyobozi afite bamukura babitubwira bikarangira. Sobanurire icyo ashinzwe kugira ngo ajye atuyobora tunamuze. Uwo muntu nyine natwe dushaka ukuntu wenda mwaturenganura tukagira ijambo nk'abaturage batuye mu karere ka Nyakagezi mu kagari ka Nyakagezi. Nta muntu wamutoye ahubwo natwe twibaza ibyo akora bikatunanira. Twagerageje gushaka kuvugana n'uyu Nsabimana Viator ntibyadukundira. Gusa ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe burasaba abaturage kwegera inzego z'umutekano zikorera muri uyu murenge ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gahara. Muzungu Gerard ni umuyobozi w'aka karere, hari ku murongo wa telefoni. Ntibajya ku murenge bakagezaho ikibazo cyabo kuza buhari na polisi ntibari cyo kubahohotera. Ni ikibazo abaturage basaba ko cyakurikiranwa kigakemurwa mu buryo burambye, kuko ngo mu gihe cyaba kidakemutse gishobora gufata indi ntera. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Kirehe.